hari nk'igihe yabaga byenda nko gucamo bakahita bavuga ngo bafunze ambasade ngo ngizaza ngo nkundi mwaka agataha yihe ibintu byabaye inshuro nyinshi noneho ukareba na bofu nawe ukabona byamubabaje we yarababaraga cyane ku buryo nabipostingaga nyine akagaragaza feelings ziwe noneho ukabona ibyo bintu biragoye kandi noneho iki ni kintu kigoye kirimo umwana we yaramaze kugera imyaka bagenzi be batangiye kwiga ukareba ukuntu batari kujya mu ishuri kubera ko nyine atari uwaha rero byari ibintu bigoye gusa Diane n'umuntu uzi kwihangana kabisa twese twumva ari ibintu bikomeye kumva uri buririmba imbere ya madame presida wumva ari ibintu bikomeye kabisa ntago nakubeshya ngo nihagarareho twari dufite ubwoba kandi usibye nanjye na twese twari dufite ubwoba ntago byari byoroshye kabisa gusa njyewe njya kugerwaho aho gutera nirinze ibintu byose kuko nari narebye mbona nimbitekerezaho nimbareba mu maso buriya igiye kuririmbira umuntu w'umunyacyubahiro ukiha kumureba mu maso ngo umuse nk'abahuza ushobora no kugira ubwoba ugapfa neza ugapfuka tubahaye ikaze mwese abadukurikira kuri Nkundagospel Media MC Theogene wiringiye Imana se terwa n'izina wahisemo benshi tuba tuziranye mu buryo butandukanye muri iki kiganiro kumwe na Richard umeze neza umeze neza namwe yego ikaze murakoze cyane turirimbire kuri nushaka gukora akantu kagufi ariko uturirimbire yo nimuze dutarame tubwirane amakuru y'urugendo rw'isiyoni tuzahuriramo n'abera cyo nimuze dutarame tubwirane amakuru y'urugendo rw'isiyoni tuzahuriramo n'abera murakoze cyane reka mbaririmbiraga kava nakoze k'igiswahili kavuga ngo kari no kuri cano yanjye ujuwe kwa maombi yako mimi nitasimama tena ujuwe kwa maombi yako nitabarikiwa ujuwe kwa maombi yako mimi nitasimama tena ujuwe kwa maombi yako nitabarikiwa ujuwe kwa maombi yako mimi nitasimama tena ujuwe kwa maombi yako nitabarikiwa nawe twaze bedayos nanjye ni zabedayo Richard ariko si yari kuranga muntu ubundi njye nitwa mahirwe Richard abantu benshi iryo rya mahirwe ntaryo bazi kubera ko nkoresha zabedayo none iryo rya zabedayo rikazaho kubera ko nyine ari irya muzehe tubisanzwe rero tugiye kuganira nawe abenshi muramwibuka mu kiganiro twakoze turi kuvuga kuri mushiki wari wagiye muri Amerika ngira ngo twaherukanaga mu minsi ishize umeze ute bro umeze neza ndashima Imana umunsi duheruka nawe ndi kwihuta ntabwo twaganiriye neza niyo mpamvu nagarutse ngo tuganire neza noneho twitonze umeze neza nta kibazo reka tuganire rero ubushize twavuze gato kuri Diane reka mwari nawe mperaho imyaka yari ibaye ine imyaka ine afite umugabo ariko batabana wayishushanya ute uko wabonye Diane waravuze ngo ni umuntu wihangana ngo uzi kwitwararika cyane ariko wayishushanya gute rimwe na rimwe yagarukaga mu buzima bwo mu rugo busanzwe ariko none kandi akaba ari n'umuntu ugomba kuba umudamu ku ruhande rumwe kongera akaba umwana mu rugo ikintu nabivugaho ntabwo ari ibintu byoroshye pe kubera ko Diane ubusanzwe n'umuntu uzi kwihangana pe urwego rwo hejuru ariko hari n'ahantu byageraga noneho ukabona byanze pe ukabona nawe yihebye hari nk'igihe yabaga byenda nko gucamo bakahita bavuga ngo bafunze ambasade ngo ngizaza nk'undi mwaka agataha yihebye ibyo bintu byabaye inshuro nyinshi noneho ukareba na bofu nawe ukabona byamubabaje
we yarababaraga cyane ku buryo nabipostingaga nyine akagaragaza feelings ziwe none ukabona ibyo bintu biragoye kandi none ikindi kintu kigoye kirimo umwana we yaramaze kugera imyaka bagenzi be batangiye kwiga ukareba ukuntu batari kujya mu ishuri kubera ko nyine atari uwaha ukabona nabyo biteye impungenge kubona bagenzi be banganya imyaka cyangwa se aruta bari mu ishuri wataratangira mu by'ukuri ukabona birabangamye rero byari ibintu bigoye gusa Diane ni umuntu uzi kwihangana kabisa atari umuntu wihangana sinzi ukuntu byari kugenda mukabona yakomeje umurimo wo mukabona nyine nta akagira akabyakira agasubira mu makorali yiwe n'ibindi bisanzwe akagaruka mu rugo rimwe agaseka nyine ukabona nta yabyakiriye kuko nta kundi nawe yari kubigenza ariko hari nk'igihe mwabaga mwicaye ukabona nyine akameze neza kandi mu by'ukuri byabaga byumvikana uzi kubona nk'ibintu bigiye gucamo ukahita wumva ngo bazifunze ngo nyuma y'umwaka ibyo bintu umunsi umwe byigeze kuba kabisa noneho natwe biratubabaza byari hafi yatangiye kutubwira ngo bigiye gucamo none ni hafi icyo gihe ndabyibuka neza bahise badushyira muri lockdown nk'iya kabiri niba atari ya gatatu bahita bafunga ambasade bavuga ngo zongera mu kwa cyenda twari nko mu kwa kabiri niba atari mu kwa gatatu ibintu biri hafi bibaze nawe kuba uri nko mu kwa gatatu bakagushyira mu kwa cyenda nyine biratubabaza ariko yarihanganye umunsi abona viza ayatashya ameze ate umunsi abona viza rero wari umunsi utoroshye kuko yagiye afite ubwoba njya mbibuka neza ko yanabwiye terezoro arambwira ngo amuherekeze kugira gusa ngo bajyane babe bari kumwe kuko urabizi n'ubundi biriya bintu winjira wenyine ntabwo winjirana n'umuntu mbese bajyane gusa kuko yumvaga afite ubwoba bwinshi icyo gihe nawe nari mfite ikizami ariko nari mfite ubwoba bubiri ubw'ikizami n'ubwoba bwa Diane twese mu nzu twari duhangayitse turi kuvuga ati biranye na gute rero ikimara kuboneka nta ndagira ngo nta muntu wo mu nzu atahamagaye yahereye kuri mukecuru aramuhamagara twese aratuzenguruka twagiye gutaha kabisa iwana byari nka fete kabisa birumvikana ok twari tukanyuzemo ko ngako nabonye wasohoye indirimbo nasohoye indirimbo noneho itari kava abantu benshi banzi muri kava nabonye ngo ari iyawe kuko iri no kuri cano yawe ariko mbona harimo n'abandi bantu uraza kumbwira ko icyo ari bo watekereje n'umubano mugirana nabo ok murakoze nk'uko nari mbivuze ubusanzwe abantu bamenyereye mu makava ariko noneho hari igihe cyari kigeze ngo nkore indirimbo yanjye itari kava rero iriya ndirimbo nyitekereza nabanje kuyitekereza mvuga ko nzayikora ndi njyenyine kubera ko nari nkeneye indirimbo yanjye nyine bwite itari kava kuko n'abantu benshi wasangaga bakunda kubinganiriza ati se kudakora indirimbo yawe ntuzi guhimba ugasanga nyine nako gapuresha karimo k'abantu rero nari nkeneye indirimbo yanjye nuko hashize nk'iminsi ingahe ndimo ndayikora muri studio nanayitangiye njyewe njyenyine umunsi umwe nicaye mu rugo numva nyine ngize yishurirwa ndavuga ngo iyi ndirimbo uburemere nshaka kuyikoramo njyewe bishobora kuba bitakunda reka niyambaze abantu tuyikora ikorabo nibwo rero nahise ntangira mvugisha Emmy Vox ndamuhamagara kuko niwe nshuti yanjye cyane kurusha bariya ndamubwira mugezaho igitekerezo arambwira ati nta kibazo ni nawe wamfashije guhitamo abandi bantu kuko naramubwiye ati se iyi ndirimbo narayimwumvishije mwumvisha ukuntu imeze ndamubaza ati se iyi ndirimbo urumva ari bande bayifitingamo neza ahita ambwira Naomi na Frank noneho bikubitana ko bose ari inshuti zanjye rwose rero mpita mbabwira turicara turaganira mbagezaho igitekerezo mbabwira mesaje y'indirimbo mbese mbabwira ikintu nifuza nishurirwa nagize bose rero kubera ko ari inshuti zanjye ntibigeze bangora nta n'umwe yigeze ambwira ngo mpa amafaranga nk'uko korabo zigenda bose baranyoroheye kabisa hanyuma ikiduhuza cyangwa se ubushuti dufitanye Emi na Naomi turavukana ariko ntabwo ari mu nda imwe tuvukana Emi Naomi we ni mushiki wanjye kuko papa we na papa baravukana mu nda imwe urumva ni mushiki wanjye neza Emi nawe
nabyita nkakuze kuko duhuje ibintu duhuje nyine ibintu bya hafi by'ababyeyi ni nyakuze Frank wenda we ntago tuvukana ariko nawe ni inshuti yanjye kurumva dukora umurimo umwe duhurira ahantu henshi turi inshuti tunasanzwe tuvugana rero bose mbagejeje icyo gitekerezo bibintu byoroshye kuko nyine dusanzwe dufite no gushuti ninde wazanye igitekerezo cy'izina dutarame ni njyewe kubera ko indirimbo ni yanjye ya indirimbo yo yasohotse kabisa n'amashusho ameze neza ubwo abantu bagende bayirebe kuri YouTube channel yawe washaka kubwira icy'abantu bazayireba muri make mbere ya byose message ndembe ravuga ngo ni muze dutarame tubwirane amakuru y'urugendo ruganisiyo ni mwijuru mbese mu magambo make ni nko kuvuga ngo ni muze twicare tuganire nkuko turi kuganira ni muze twicare tuganire tuvuga amakuru y'ibintu bizabera mu ijuru n'ibintu bisabwa kugira ngo uzagere mu ijuru kuko hari igitero cya M kivuga ngo ni urugendo rukomeye rusaba kwihangana rusaba amasengesho rusaba imbaraga z'Imana no kuvuga ngo ni muza tuganire tubwirane amakuru noneho mbese dusasa inzobe tuvuga ibintu bizasabwa kugira ngo tugere yose ni tugera mu ijuru bizaba bimeze gute nk'igitero cya Nomi nacyo kirunganira kivuga ngo mu ijuru n'ahantu heza h'amahoro iby'amaso atarabona n'amatwi atarumva nibyo bibayo mbese ni nko kubwirana amakuru tubwirana ukuntu bizaba bimeze ni nk'uko nguko byiza cyane ngiye kukubaza akabazo ga challenging wakijwe ryari bro njyewe kubera ko nakuriye mu muryango usenga ari abatambyi ntago navuga ngo nigeze kuba umupagani wenda ndakira kuko njyewe nakuze ndi mu Sunday school barangize muri Sunday school zimwe z'abana nyine mu mucaci rero ngenda nkurira aho igihe cyawe cya decisions 2017 ndumva ari bwo nabatijwe uravuga ati ngiye kubatizwa nibwo nabatijwe kabisa iki gihe numva nari maze guca kenge nyine noneho kujya kuba mu bintu bya nyabyo nzi mba mu bintu numva kandi nyine mbihaye n'agaciro nibwo nahise mbatizwa ariko wari warakuze nyine ari umuntu wo mu rusengero n'ubundi oya ahubwo nari umufutuboleri gusa ntago nari umupagani wo kuvuga ngo ndi umwana ugira imico mibi oya nagiraga ku kantu kuko narakuriye muri uwo muryango ariko ntago naririmbaga nari nikeneraga umupira kabisa ba Diane bakajya kuririmba yumva bitakurimo cyane rwose baba bagiye no gusenga ngiye nkaba ndi kwirebera match cyangwa nagiye gukina ubu se byashizemo ntabwo ubu byararangiye ntabwo bishoboka biragoye ko najya kureba umupira cyangwa kujya gukina ku cyumweru biragoye kabisa that's good mu minsi ishize nayo nabonye muri anniversary y'Imbuto Foundation iriya groupe mwari kumwe niyo abantu bameze gute yatoranijwe gute mbere byose niyo abanyamuziki kuko umuntu wese wabonyemo hariya ni umuririmbyi abatari abaririmbyi n'abacuranzi abatari abacuranzi n'ababyinnyi kuko twari ubwoko butatu abaririmbyi abari gucuranga ndetse n'ababyinnyi rero cyari yari event ya Imbuto Foundation yari iri kwizihiza imyaka 20 yari imaze ibayeho noneho twari dufite guperformingamo turirimba ariko stiri ku bintu by'imbuto nibyo ngibyo watubonyemo waje mute na n'umuntu watanze nimero zanjye kubera ko nkora no muri Nyampinga nyina mico noneho umukuru wacu muri Nyampinga navuga ko yari afitemo nk'uruhare rwo kuko niwe wagiye ushaka baririmbye noneho kuba ko nanjye mfite azi ko mfite iyo mpano bari bari gukina baririmbye abatanze nimero zanjye noneho ngiye kubona mpitamo nabaranyandikiye barambwira ngo ni kanaka waduhaye nimero zawe turifuza ko byagenda gutya uzaze tuganire ubwo nanjye mba ngiyemo gutya sinzi ngo bagendeye kuki ntago mbizi kuba ko iriya ni event ibikomeye kubona umuntu akugira icyizere ibyo ari byo byose ari ikintu baba bagendeyeho rero ntago nzi ngo byagenze gute ehe waragiye kujyamo ntabyo narinzi ntiwaruzi nawe za present wapi kabisa sinari mbizi twabimenye hashiyemo iminsi dukora practice mufite courage kwitoza kuko abantu badukoresheje
hari andi ma projet tugenda dukorana hari projet twakoranye nabo ya filime ariko izaba mu gitabo ariko ari na filime bese bice bibiri noneho bahise bongera baratwandikira batubwira ngo badukeneye mu yindi projet itandukanye niyo ngiye rero ntibatubwira iyariyo twebwe turagenda dukora practice nk'iminsi nk'ingahe nyuma bahita babidusobanurira nyuma rero nibwo bakimara kubidusobanurira nibwo twahise twumva ari ibintu bikomeye kumva uri buririmba imbere ya madamu perezida wumva ari ibintu bikomeye kabisa twumva nyine ibintu biri seriye bitangira no gukuramo ibintu bya brag noneho dushyiraho umwete practice ndabyumva uri kuzikora uvuga uti umunsi uyu nuza mpagaze imbere ya nyakubahwa madamu wa perezida nzaba mpagaze cyangwa na perezida zaba hari ndabyibuka neza ko twarepese ibyumweru bitatu kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu ibyumweru bitatu birashira twasibaga ku cyumweru gusa turepeta mu gitondo saa tatu kugeza saa kumi n'ebyiri z'umugoroba kandi indirimbo eshatu ibaza indirimbo eshatu tanagira ngo ni indirimbo nyinshi indirimbo eshatu ku buryo twafataga nk'icyumweru ari indirimbo imwe urumva eventi nk'iriya ntabwo ugomba gukotora niyo ryaba ari ijambo rirengaho esi ntuvuge esi nyine aba ari ikibazo ku buryo ibaza indirimbo eshatu ibyumweru bitatu ni icyo wari ufite ubwoba cyane muri bakubwira ko uzahagarara imbere yabo of course ni ukuririmba nyine urumva iyo bakubwiye ngo ni ukotora gato biragenda ukuntu uba ufite ubwoba bwinshi kandi noneho njyewe hari indirimbo nari mfitemo gutera numvaga mfite ubwoba avuga ati nk'ubu koko nibagiwe nk'amagambo kandi noneho zose zari ibyongereza haba ati nk'ubu ngubu koko nibagiyemo nk'amagambo cyangwa ngateshaguzwa nkavuga nk'ijambo ritari ryo wenda risobanuye iyindi miningi itari yo ugasanga nyine nubwo ubwoba nari mfite ko nshobora kuvuga amagambo atari yo cyangwa nkagira ubwoba nkibagirwa kuko bibaho ku munsi rero nyirizina w'igikorwa ko niho twakubonye n'abandi nyine mwari kumwe yari gurupe nini ariko noneho nabonye ibara na Antoni hari ahantu wateye ngira ngo wavuzemo utera ku munsi nyirizina hariho kwinjira habamo checking ubwabyo n'uburyo umutekano uba wakajijwe ahantu umukuru w'igihugu ari buze cyangwa se madamu we ni ibintu biba bikomeye ariko bijyana n'icyubahiro nyine na protokole yabyo muri checking witegura wagiye wumvise ko mugiye kugerwaho kugira ngo mugiye kuririmba wumvaga umeze ute ntago nakubeshya ngo nihagarareho twari dufite ubwoba kandi usibye nanjye na twese twari dufite ubwoba kuko njyewe ku giti cyanjye ni na event nari ngiyemo banza kuva natangira kuririmba ikomeye kurenza izindi kuko urumva hari harimo umukuru w'igihugu na madamu y'abantu ukumva ni ibintu bikomeye pe rero nari mfite ubwoba ntabwo nakubeshya twari dufite ubwoba ndabyibuka ko bazanye n'amazi baravuga ngo tubanze tunywe kugira ngo nyine dutuze kuko harimo n'abaturuta bakuru b'abapapa twari turi gukorana ariko ukabona noneho nabo bafite ubwoba nyine ukabona birakaze byari bikaze kabisa se nakubeshya wavanyemo experience imeze gute ku bijyanye n'umuziki uri gukora kongera ngo wabaye umunyamuziki n'uyu munsi urumva ni nabyo ukomeje experience wavanyemo imeze ite experience rero nakuyemo mbere ya byose ni amahirwe akomeye nta muntu uwo ari wese upfuye kuboneka wapfa guperforominga imbere ya madamu perezida ni ibintu biboneka gakeye ni amahirwe nyine adasanzwe kuko ntabwo ari wa muntu uririmbirwa n'abantu babonetse bose abantu baba batoranyijwe ibintu nk'ibyo ngibyo rero ni amahirwe experience nakuyemo ni ukuririmba mbese niyo event nyine irenze experience rero nakuyemo ni uku navuga gute se ni nko kutagira ubwoba kubera ko reka nkubwire niba hari ikintu kibi kiba ku baririmbyi ni ukujya kuririmba ukagira ubwoba kuko iyo ugize ubwoba bigaragarira buri muntu wese uri aho ngaho rero experience nakuyemo ni ukumenya kuririmba imbere y'umuntu ufite icyubahiro kiri ku rwego rwo hejuru kandi nkaba nkiri wa wundi rishari nta bwoba nta ntege nke nkiri wa wundi kandi ngomba gutanga ibintu rero nakuyemo experience yo kuba naririmbira ahantu hose abantu bagiye batandukanye kandi nta bwoba mfite
Katwizere ko mu gihe bazabafeta indi myaka 50 zabo gifite imbaraga zo kuririmba. Cyane rwose. Ntekereza ko nabo batugira icyizere n'itugomba kuba turiye na none. Yeah, hari n'undi banabandi bantu babakiri batoya babatekereza nyine nkuko nari gutekereza atari ko ari amahirwe kuko nayageraho gute. Kandi nyine babinagoye ariko nyine Imana ishimwe kuba bigezeho ubwo bizakomeza no kugenda byamuka. Uhagaze imbere kiragiye mwaga muri kuririmba yumvaga gute none ugiye no gutera ukanyuzama amaso ukabona abantu bose barakurikiye harimo nabo banyacyo bavugaga ntago byari byoroshye kabisa gusa njyewe njya kugerwaho aho gutera nirinze ibintu byose kuko nari narebye mbona nimbitekerezaho nimba reba mu maso buri yige kuririmbira umuntu w'umunyacyubahiro ukiha kumureba mu maso ngo umuse nk'abahuza ushobora no kugira ubwo bugapfa neza ugapfuka rero ikintu cya mbere nirinze nirinze kureba audience ngo mbarebe mu maso kuko iyo urebye abantu ukabona bose bari kukwitegereza niho ubwoba buhera njyewe ndibuka neza naririmbye ndi gutekereza indiri sinzi nange ahantu nari ndi kureba gusa ntago nari mpumirije nari ndimo ndareba ariko sinzi ahantu narimo ndeba kuko nta muntu nigeze ndeho w'umunyacyubahiro kuko nari sinzi ko nari kubimanaging rero nanirengagije ibyo bintu byose nigerageza kwikuramo ubwoba kwa ko indirimbo nateye yari ya gatatu mbese yariyo ya nyuma urumva nari maze akanya kuri stage n'amazo no kumenyera rero nanirikuyemo ibintu by'ubwoba kinini ntekereza ku magambo ndi buririmbe ku buryo nyine ntari buze kugira ikosa nkora nyuma feedback wakire sinzi niba abantu bose barabimenye ko ari rishari babonye abantu b'ishuti zawe abantu benshi ni bake babi bamenye ko ari byo ndimo kwa ko wenda narabe post na posting n'ama practice turimo nka bi posting kuri WhatsApp ariko ntago bamwe basobanukirwaga ngo ni ibiki niyo video turi kurimba bake ni bake bayise ntago benshi bazi ko ari ngiye wenda Basoye indirimbo rero n'umuziki urakomeje ariko navuga ko umuziki ari ari n'ibintu byo mu muryango wanyu Imana yatugire neza kabisa sinakubeshya ese buriya zibeda family bushize nakibajije Trezor nabaye se buriya bizakomeza arambwira ati ahubwo nibwo tugiye no gukomeza kwaguka ubusa hari ikintu gishya muri gutegura na Diane arimo cyane kumva tuzakomeza dukore ntibishoboka se ko umuntu mutamu kumwe ariko mugakora video kane nawe arimo ushobora gushitungira ahari bagahuza bagazihuza izo videwo nk'uko bisanzwe bibaho ikindi ntago tuzahagarara kuko n'ejo hari soti tuzajya kuririmbamo nka zebedayi famili kandi azaba ari njyewe na Trezoro na Bienveni n'umudamu wenda wa Trezoro kuko ni twebwe ubu dusigaye urumva rero nta birenze tuzakomeza dukore ninde uzajya abantona Radiane yantonaga sinzi buriya dufite ubundi buryo tuzabimanajingamo ntago nakubeshya dufite ubundi buryo tuzabikoramo tukagenda nyine uko imbaraga zacu buzingana kuko ntago nakubeshya icyo cya Dani cyo kizagaragara ariko ntago twahagaze tuzakomeza dukore yatangiye gukora no muri Azafu yari iyo umubonye arimo akoresha adoration cyangwa se ayoboye za worship ari wibona gute Mama nari ibintu byiza kwa ko impunyenge za mbere nari mfite iyo umuntu ageze nka hariya usanga nyine hari jya bura ukamubura kibaza se wa muntu waririmbaga hano bigacika yagiye ukamubura njye nizo impunyenge nari mfite nakundaga no kwibwira da ambwira ati ubwo ugiye birarangi nushake wiririmbira ukiye hano kuko hano niho gospel isa nkaho yamaze kugera ku rundi rwego ati hariya uzagenda inshingano zikwice umwana none n'umugabo usanga ubuze umwana rero byaranshimishije kubona yatangiye gukoresha hari na afishe nabonye apostinga kuri stati y'ahantu bamutumiye n'ibintu byiza pe kubera ko biri kumpa icyizere cy'uko atazasubira hasi cyangwa ngo tumubure nk'uko twagiye tubura abandi ubu nkawe uyu munsi haba abadukurikiye bakiri batoya bashaka gukorera Imana ariko nanone kandi isi nayo ikeneye abakiri batoya nkawe uko byagenda kose hari intambara urwana za gisore kugira ngo ukomeze kuba umusore ariko nanone wo mu nzu y'Imana
haraba kiri bataba badukurikiye baza tari ku muntu w'umusore nk'uri ya kuko ni gute abagikorera Imana nize nyungu ubona mu gukorera Imana zituma wakwishimira kugumamo ni iki ubona bikorinda bigufasha iki murakoze cyane buriya iyo umuntu akora umurimo w'Imana biba bitandukanye n'uririmba indirimbo z'isi kubera ko twebwe abakora gospel hari limite ya liberite runaka tuba dufite tutagomba kurenza itandukanye n'abasekire buriya umusekira abafite liberite iyo kuba yakora ikintu cyose ashaka kandi ntibiteze ikibazo ariko hari ikintu umusekira yakora ngewe ntakora ubu ngubu ugiye sinakubeshya ngo nashyiraho dread kubera umurimo wonyine nkora ntago byanyemera gushyiraho dread cyangwa ngo usange ngo nagiye kuririma nkano nambaye deshire hari limite runaka twebwe abagospel tuba dufite itandukanye n'abasekire rero hari ibintu byinshi byagiye bindinda amagambo make nibyo ngibyo hari igihe kigeze kukubaho ukumva Imana uyitakarije icyizere oya ariko nyine hari igihe kigera kikavuga ati Imana ibi ntago uri kuyibona ariko ntago nageze aho kwitakariza icyizere hari igihe kigera nyine umuntu akiheba ntawe bitabaho wenda sinzi wahuye n'ikibazo runaka kabisa ukavuga ati none byagenze gute kibaza mu mutima wawe ukavuga ati Imana ntago iri kubibona ariko ntago ndagira aho kuvuga ngo nyitakarije icyizere ariko hageze igihe cyo wibaza uti uri he Imana cyane ntago byabura byari byagenze bite icyo gihe bari bansohoye muri examen icya leta nari naragize ikibazo cy'irangamuntu irangamuntu yanjye yaraje amazina adahuye n'igiyeho mbese adahuye n'ikarita y'ishuri kandi gukora exeta biba bigomba guhura noneho ngewe bidahuye kuko iyo mugiye gukora examen national iyo mu wa gatandatu barabanza bakaza bakareba imyirondoro mbere y'uko mukora rero njye baraje basanga ntayo baransohora icyo gihe twa turi gukora imibare baransohora abandi batangiye kuko icyo gihe baje twatangiye nanjye ndi no gukora baransohora rero bigeze hagati mara nk'iminota nka 30 hanze tukiye muri iyo kesi ntangiye no kumva nyine ko nshaka kuba ngiye kurata urumva iminota ubundi cya leta ni ikintu gikomeye ku buryo utanamara iminota 10 nyine uwihanze uko wiboneye rero maze kubona iminota ibaye gutyo numva ntangiye kwiheba bose Imana ubu koko ama minerivari yose nishyuye ibintu byose nanyuzemo kugerangera aha bigiye gupfa ubusa ndumva ari icyo gihe byambayeho kabisa yeah turagushimiye turimo dusoza yibutsa abantu social media ukoresha platform zawe abantu bakabasha no gukurikira yandirimbo murakoze kuri Instagram ni Richard Zebedayo kuri YouTube ni Richard Zebedayo official kuri Facebook ni Mahirwe Richard murakoze cyane Imana iguhe umugisha ubwo abantu bakomeze kureba dutarama murakoze cyane Imana iguhe umugisha mukomeze munshyigikire muri imbaraga zanjye nkuko wumva indirimbo yanjye ukumva urafashijwe ukumva umutima wawe uguwe neza nanjye niko ngubwa neza iyo mbwiye ngo nakoze ikintu cyiza kubera ko iyo nsohoye indirimbo cyangwa se umuntu akoze ikintu ntabone n'umuntu umubwira ngo wakoze neza uba wumva nyine ntacyo wakoze ariko iyo muteye comment hasi mukavuga ngo ni byiza mwafashijwe binyongera imbaraga rero abantu bakomeza bansupportinge kubera ko njyewe njyenyine ntacyo ndicyo yeah urakoze cyane murakoze cyane Imana ube umugisha amen.